Ni ikibazo koko. Acecekera. Mbuto ukamureba ukagira ngo ni umuntu muzima ashaka. Nase ararwaye. Ni igicucu mu bindi mana. Ndetse kubera ubugoryi afite nk'umuvandimwe wanjye namuhimbiye akaririmbo. Wabaye ikigoryi ryaje. Mbuta, banza wumve indirimbo se kandi. Nyumvire. Mbuta w'igicucu ingegera tuziranye. Data yarakubyaye ariko yarambabaje kuko kubyara uruntu nkawe. Tujyane kwiba mwana numva Japo. Tumaze kubona boro z'10,000. Njya kumva numva Gapo. Yesu we. Kivuga cyane sha mwana umfite boro y'10,000. Ngo kariya gasuka ngo turagasiga mana isuka ishaje itese sha. Mwese mwana ubwo ngubwo ibyo wabitewe n'iki kugira ngo muraburize gute? Gapasho w'igicucu. Ugize ngo iki? Gapo numva nakwica. Ntabwo twari kugasigana kariya. Kari gafite. Ese igicucu nabyo byose ko twabihomba. Byose ko twabihombyese. Mwese ubwo mwungutse iki? No amagwe. Twarunguwe. Mwese twarakubiswe. Wamukoreye iki cyo gihe? Ko badukubise se bakatuvunagura nari ngifite imbaraga zo kuba. Mwese ubwo ngo utaravunishije umuntu wawe. Ntabwo ari umuvandimwe, ntazaba umuvandimwe, si umuvandimwe n'ikindi gihe n'undi munsi, n'undi munsi. Ariko se mana ibikobwa by'ubu ntibicyambara. Reba ruriya tugiserereze wa. Hagarara. Icyo gipantaro cyashwanyaguritse gutyo wabuze amafaranga yo kukidodera. Ahubwo se njyewe ndabaza, iyo ubona wambara ibipantaro nk'ibi uzi ubu ugira ngo tubigenze. Ndabizi byaramvunye akirajya kudodesha iki gipantaro. Ariko ubu ni bwo yambaye no kumanza. Ariko muratinyuka. Umukobwa muri gukina hamwe bwe muramuzi. Yaje si mayibobo nk'izindi do. Nyine mwebwe muri kumubona nka mayibobo. Muzi musaza we. Nyakabwana. Muzi nyakabwana ya nyuma muri karate. Banza urebe inkweto yambaye n'ibyaha. Nyakabwana rwose. Yize karate, yize tai chi, yize na za tekinike z'abashinwa mwana za zindi bita. Iki se? Genda abana nawe gabanyamagambo. Ashobora kwirukanka n'inyoni akayifata sha. Ahubwo wowe ducikana. Uri mu muhanda ahangaha ntabwo uzi ibintu byabaye. We manuka ahangaha gatoya. Nugera hari imbere kuri kaya kayiro ukatemo gatoya tubabona ahantu bahagaze. Uyu se ni umusaza wawe? Sinababwiye ngo nimbwa. Umere rimwe muri babiri cyangwa arabanza hazo.